no fugango. Uzima, uzima nunca me Ifeza ni nyambaro, imigisha ya mariho Ibyo yakoze, byo byari bikomeye Urumunyamahirwe kugihumeka Uzima, uzima nunga mbere Ifeza ni myambaro, ni migisha ya wariho Ibyo yakoze, ibyo bikomeye Urumunyamahirwe kugihumeka Urumunyamahirwe kugihumeka Urumunyamahirwe kugihumeka Urumunyamahirwe kugihumeka Tuzamure Imana icyubahiro Nira mugenzi wawe ngo urumunyamahirwe kubugihumeka Ni benshi bapfuye ubu nyine batakiri ku isi Ariko twebwe uyu munsi turacyari bazima Suko turi beza kubarusha Nta n'ikintu twatanze kugira ngo twebwe tube ubu nyine tukiri bazima N'ubuntu bw'Imana gusa Urumunyamahirwe kubugihumeka Umunyamahirwe kugihumeka Urumunyamahirwe kugihumeka Urumunyamahirwe kugihumeka Haleluya! Haleluya! Amazina yanjye nitwa Richard Zebedayo Ndi umuririmbyi nkorera umurimo w'Imana mu itorero ry'Ikabuga yitwa Betami ndacyari umusore mvuka mu muryango w'abana batandatu akaba ni njyewe mutoya nkaba ndi murumuna wa Bienvenue nahaguruke tumukomere amashyi ndi murumuna we apana ibya hafi kubabyeyi apana kuvuga ngo bamuzehe baravukana ni mukuru wanje nanjye nkaba murumuna wiwe rero ndashimira itorero muri rusange abashumba bacu kubwo kutugirira icyizere mu by'ukuri u Rwanda rwagize amahirwe muri iki gihe rufite abaririmbyi benshi kandi bafite impano zikomeye ariko kuba ari njyewe mwatoranyije ngo uyu munsi tubane hano hantu ntabwo ari ibintu byo kumenyera Imana yo mu ijuru ibaho umugisha rero ndabasaba kugira ngo dufatikanye mu mwanya mutoya mu ntiza amashyi yanyu muze no kuntiza haleluya zanyu hanyuma abarahitamo mwitegura mu kanya tugiye gutarama vuga ngo gutarama Sawa. Manu Karim. Ami wanje Yesu uringa bingira ungo simbere ninyama singikangwa na satani ungo simbere ninyama singikangwa na satani Ami wanjye Yesu uringa bingingira ungo simbere ninyuma singikangwa na satani ungo simbere ninyuma singikangwa na satani ungo simbere ninyuma singikangwa na satani Ami wanjye Yesu
uri ngabi ngingira ungo simbere ninyuma singikangwa na satani ungo simbere ninyuma singikangwa na satani satani kuko ari umwanzi anezi ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse kurwanya ari ku ijambo ryawe ikamomeza umutima mwami wanjye Yesu uri ngabi ari ku ijambo rye mwami we ni bo umugisha we uri gabi kitira ari kwijamba ari kwijamba rya rika gutyo ari kwijamba ari kwijamba rya Satani kuko ari umwanzi anezi ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse kundwanya ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami we mwami wanjye shima Yesu we uri ngabi nkingira ari ku ijambo gutyo we ari ku ijambo ari ku ijambo ryawe rikankomeza umutima mwami we mwami wanjye Yesu uri ngabi ngingira haleluya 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 kubera ukuntu satana twanga iyo aguteje ikibazo kimwe ukagitsinda aza guteza ikindi kuzageza igihe uzacika intege hari igihe aza guteza ubukene ukaba umushomeri wa wundi wo kubura na mitiyo wagira amahirwe ukabona akazi ikaguteza gupfusha mu muryango mukagira ibibazo ugapfusha abavandimwe yabona wakomeye ikaguteza kwiganyira agahinda kakakugota isika kwizengurukira yabona wakomeye mwumva ukuntu satana atazacika intege akaguteza abanzi wazuhura n'umuntu akakureba nabi
cyangwa ukazibona abantu ko barakuvuga ngo uriya nguriya nguriya. Ariko bavandimwe, uyu munsi naje kubabwira ngo aho ngaho niho ijambo ry'Imana rizarimanukira rikadukomeza imitima. Dukomere uwo mwami amashi. Reka nkubwire ibibazo uhura nabyo uyu munsi wa none ntibigatume wiganyira ngo wumve ko Imana idahari. Hari akarimo kavuga ngo hari byinshi uhura nabyo bikababaza umutima wawe, nawe watakambira Imana igasa nkaho itakwitayo, kubaho ukumva ntacyo bikikumaye, urababaye nshuti. Ibyo unyura mu biruhije nshuti n'iby'igihe gitoya ntibihoraho, ntibigatume uteshuka ureke Imana, Imana idahemuka ucyizera. Yasezeranye kwizabana nawe no mu bihe nk'ibyo biruhije. Haleluya! Mu isezerano ryayo risa nkaho ritinda. Kansaba barahita baba batambuka. Ni ukuri iyi si dutuye yuzuye ibibazo byinshi byinshi. Hari igihe uzura n'ikibazo ukavuga ngo Mana kubera iki, kubera iki njewe? Ariko umurinzi yaravuze ngo nubwo isezerano ryayo ryatinda ntabwo rizahera. Abana bamaze imyaka n'imyaka batarabona abana bagera kwihangana no gukomera, ariko kubera isezerano ry'Imana ryarageze rirasohora abona umwana. Rero nawe ikibazo ufite coba kimaze imyaka 20, coba kimaze imyaka 30, ukomere nubwo isezerano ryayo risa nkaho ritinda ntabwo rizahera. Tumukomera amashyi. Haleluya. Wihute mo gato. Abishoboye turafatikanya n'indirimbo twese tuzi. Zamura forime ya piano. Zanju izo ishizeho imibabaro yacu iyo yikoreye, ariko twegeho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yasiziga byacu, yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu. We
ukuri nimba zacu izo yishizeho imibabaro yacu iyo yikoreye ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu we ukuri nimba zacu nizo yishizeho imibabaro yacu iyo yikoreye ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu we yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu n'ukuri nimba we n'ukuri nimba zacu izo yishizeho imibabaro yacu iyo yikoreye ariko twebweho twategereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yasize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana Data ukuri nimba we ukuri nimba zacu izo yishizeho imibabaro yacu iyo yikoreye ariko twebweho twategereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi yasize yakubiswe yakubiswe n'Imana Data Yesu kumusara Yesu kumusara Ewa Yadu
wamwenda yego jewe nawe jewe nawe bibwire mugenzi wawe jewe nawe jewe nawe jewe nawe jewe nawe jewe nawe Yesu kumusaraba Yesu kumusaraba turavuga ngo njewe nawe twarababariwe reka mbabwire beneda ntukajya uririmba indirimbo kubera ko uzi amagambo yayo ujye uririmba indirimbo kubera ko bifite icyo usobanuye ku buzima bwawe niko ku isi asante niko bimeze none se si byo tuzikandagira se twose ikandagira nituririmba ngo njyewe nawe twarababariwe utekereze icyo imana yakoze ku buzima bwawe impamvu rimwe na rimwe turirimba ntibigire icyo biduhindura ni uko tuba twabiririnze ku bw'umuhango kuko tuzi indirimbo uyu munsi wa none buri kajambo kose uri buririmbe ukaririmba uri kugatekerezaho nibwo indirimbo iri bukugireho ububasha tuzamure imana icyubahiro haleluya garuka garuka turasubiramo ayi imana we yesu ku musaraba yesu ku musaraba yaduhuriye twese yaduhuje n'imana iyo dutawa twese wamwe wamwe Yesu ku musara yaduhuje iyo data wa mwenda nibwo jewe nawe jewe nawe haleluya jewe nawe You call yes, you call yes, you call yes,
gusaba akantu, fata telefone yawe nurangiza ucane turushe utunge imbere yawe tuvuge ngo Mana urera rwatunze ayo maturushe, hanyuma biraba bisobanuke. Icambere, ayo maturushe arabasobanuye kuko Yesu yatsinze, ni ikimenyetso cy'uko yanesheje Satani. Ica kabiri, arabasobanuye kukubera umuco aho uri mu mwijima. Tubikore twese, ndagira ngo twese dufite telefone. Mana aduhaye telefone, wavutse uyifite se? Hari abantu twabonye telefone bigoye, siko se? Rero abantu ntariko, abantu ndi kubona batacanye amatoroshi. Kandi bavandi, iki kintu utimukaza mu gisuzuguru, uku Satani kera yatsinzwe cyane cyane. Aha ngaha telefone zabuze, mwese ndabakeneye. Satani bimucanga. Tuvuge ngo Mana urera turi kugira gutya. Mana urera, Mana urera, Mana urera, Mana urera, Mana urera, Mana urera. Mana we, Mana we, Mana we, Mana we, Mana we.
Mana we, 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 mana we,